Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe, arabazati sabire miwe korora imbeba za kizungu no kuzirya. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Uwisilamu ubusanzwe bwemereye umuntu kurya cyangwa se n'ibintu byose muri Islam ubusanzwe babiziruye keretse iyo habonetse dalili n'ikimenyetso cy'amategeko y'idini ya Islam kiziririza uyu muntu kurya kiriya kintu cyangwa se kigaragaza ko icyo kintu ari haram. No muri ibyo muri izo dalili harimo dalili zigaragaza ko imbeba ari haram, umuyisilamu adakwiye kuyirya, adakwiye no kuyorora, ahubwo ari cyo agomba kwica aho agisanze ahariho hose kubera ko ari cyangizi. من حديث زعائشة رضي الله عنها إمانا إمنيشي مري نمو باندين ابن عمر نمان دي واتاندو كاني إنم إمانا صلى الله عليه وسلم يرفز تي خمس من الدواب كلهن فواسق إتي ودوكو كتو تانو ودوكو سي نوتكو أنجيزي مري مين دي رواية إنم إمانا رفغانغو يقتلنا في الحل والحرم إدوكو دوكو turicwa kabone nubwo umuntu yaba ari mu mutambagiro mutagatifu cyangwa se ari mu mbago za haramu utwo ngutwo abagomba kutwica mu yindi riwaya ikavuga ngo nta kibazo kukishe aho yaba ari ahariho hose kandi nukishe nta kibazwa ahubwo asabwa buri muntu asabwa kukica aho akabonye ari hose muri utwo dukoko ahangaha intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yavuzemo al-ghurab ni ikiyoni kiricwa avugamo alhada ni agaca cyangwa se sakabaka nabyo biricwa intumwa y'Imana ivugamo alaqrab ni scorpio iyo ngiyo nayo iricwa aho umuntu ayibonye hose mu yindi riwaya mu mwanya wa scorpio intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ivugamo inzoka nayo iricwa aho wayibona hose walfa'ra nimbeba aha imbeba ntatandukana riri hagati yo twakita ngo ni ya kizungu cyangwa se ya kinyarwanda cyangwa ya cyarabu cyangwa ya gitanzania cyangwa ya gishinwa n'izindi zose ipfa kuba ari imbeba gusa iyo ibaye imbeba iyo ngiyo ibigomba kwicwa intumwa y'Imana yaravuga iti والكلب العقور hamwe nanone n'imbwa y'umusega ibyo ngibyo byose aho umuntu ayibonye biricwa kubera ko birangiza kandi bikangiriza abantu bikanabahemuka kandi bikanonona bityo iyo umuntu ayibonye abasabwa kubyica uramutse utanakishe kikagira uwo cyangiriza imana yabikuryoza wallahu a'lam bityo ntago ibyo ngibyo biri mu biribwa n'uwarya kimwe muri ibyo byose byavuzwe aho ngaho yabakoze icyaha kandi yaba arenze no ku murongo wa kisilamu wallahu a'lam.